nta umuntu warwaye nuko wamukiza byo akabore gufati ndakira. Haleluya. Ngabantu baramubabaje baramuhaye ibintu byose bitandukanye ndetse ariko bamugena iki n'amafaranga. Komeza. Benshi bageragezaga kumukiza bamumarisha ibintu bye byose. Ngo benshi bageragezaga kumukiza bamumarisha ibintu bye bigize gute byose. Yego. Abitangamo ingemu. Yego. Ariko ntibagira icyo bamumarira. Ariko nta icyo bagira gute bamumarira. Waba urimo ibyawe twagenda kugushiraho. Haleluya. Waba urimo hakaba hari ibyawe urutanga ngo abantu bagukize cyangwa se ngo ukire ariko bikaba byaranze. Ibanga mu gukora kuri imbere. Soma. Ahubwo arushaho kureba. Haleluya. Yumvishe ibyande. Amaze kumva ko Yesu agira neza. Amaze kumva ko Yesu ashoboye byose. Waraza. Soma tumve. Aca mu bantu. Amuturuka inyuma. Hagarara aho ngaho. Haleluya. Amen. Bikure nawe birebe. Uburyo yabitekereje akavuga ati nimukoraho byonyine ndakira. Yarangiza amuturuka inyuma. Haleluya. Ariko haleluya. Haleluya. Amuturuka inyuma arangije araviza neza. Kuri kureba. Araviza. Komeza. Akora ku mwenda we. Haleluya. Amen. Ibabizira byamutwaye imbaraga byamutwaye kugira ngo kuri kuri Yesu. Abantu bari bakeya bari benshi babyigana. Ibaze kw'itorero ryose ugashaka ahantu wanyura kugira ngo kuri k'umuntu biroroshye. Noneho Yesu hari icyaje kumubaho nawe. Soma tumve. Kuko yari yibwiraga ati ninkora imyenda ye gusa ndakira. Amen. Yari yibwiraga ati ninkora ku myenda ye gusa byonyine biba bihagije ndakira. Ufite kwizera kungana iki? N'ikibazo cyawe n'uburwayi ufite n'ibindi ufite kwizera kungana iki? We yari yizeye ngo nimukoraho byonyine. Bari baramumazeho ibintu bamuha imiti itandukanye iyo ntibasubira gute kumukiza. Aho akarushaho kugira gute kuremba. Arangije we yizera ko namukoraho gusa aragira gute arakira. Yego. Uwo mwanya isoko y'amaraso irakama amenya umubiri we yuko agize cya cyago. Amen. Akimukoraho uwo mwanya isoko y'amaraso mu mubiri we irakama. Ngahita bimenya ko agize gute. Muhereze Imana abashimishe cyane. Shobozi bwo kubihindura mfite ubushobozi bwo kubihindura nubwo nabi kabona mfite ubushobozi